Yes, mbahaye ikaze mwe mukunda mugakurikirana ibiganiro bya Vanessa Inspire. Uyu munsi rero nkuko mubibona ndagarutse, ariko mbanje kubasuhuza abakunzi ba Vanessa Inspire aho muri hirya no hino ku isi. Iyo rimwe na rimwe nicaye kuri kamera hari igihe mba mfite inkuru zidasanzwe n'iki. Uyu munsi rero iyi nkuru ni inkuru igoye y'akababaro, inangoye kuyivuga kuko sinzi uko nabivuga. Rimwe na rimwe baravuga ngo abo umuntu yafashije cyangwa abo yahaye amata ngo nibo bagira gute, ntago mbizi. So ikinyicaje hano ndaza kuvuga nihuta mbangura. Uyu munsi nari nicariye ahantu na Nzovu turi gukora, ngiye kumva numva Dusabe arampamagaye. Amamagara inshuro ebyiri, ndamwitaba ngo ko ngushaka, nese nibiti uranshakira iki? Ngo ngwino hano ngo kunganje ndagushaka. Ngeze aho ndamubaza uranshakira iki? Ngo ni ibya Cano. Ese Cano bimeze bite? Ngo harimo ibibazo. Ni bihe bibazo? Ngo ntago ndi gushyira ibiganiro ngo bikunde. Ndamugani niba utari gushyira ibiganiro bikunde, ubwo uragira ngo bigende bite? Ubwo nukuza kundeba aho ndi, kuko ngiyewe ntago ndi buve ahantu ndi, nibereye mu kazi. Ngo cyangwa ngo ndajya kureba ngo nubundi ngo wabigize ngo ndamuzi, ngo ye ngo ntacyo nkureba mu nitsoke bitana na mukupa. Maze kumukupa niberaho muri ibyo nkora. Bigeze ku mugoroba nza kujya ku nganje ngiye kureba Nzovu ko twari dufitanye gahunda. Hageze nsanga amakuru ngo Cano ye ngo yibwe inganje yose. Se Cano yibwe ngo yibwe nande? Ngo bari kuvuga ko ngari nawe wayitwaye. Ninde njyewe? Maze iminsi igera muri 5 nakora kwiriya Cano, nibereye mu nkuru za Nzovu. Dusabe ninjya mugira inama yo gufungurira Cano. Nyuma yo kumugira inama, Cano ntangira nyikoraho ngira nte turamuhindurira ibintu byose, tumubisetinga neza. Ndamubwira nti Dusabe, hanze abantu amacano barayiba bagira gute? Gerageza telefone yawe, niba atari njye wakaprodingiye ubyihoreraho kugira ngo icano bazayitware. Yanga kunyumva. Ndakomeza ndatakamba, rimwe na rimwe nkajya mushyiraho ibiganiro, ubundi nkabona hari abandi babishyizeho. Ariko ubwo ukwezi kwa mbere yarakoze, arahembwa, mushyiramo konte, namugiye kumufunguriza konte, arahembwa, mumanura amafaranga yose ndamuhereza kuri konte nsigaye 2,000. Ukwezi kwa kabiri Dusaba arakomeza kurukana n'abakameramani n'iki, akajya bahereza. Sinzi nkajya kubona nkabona ibiganiro bisote. Ese ninde muntu uri kwinjira muri ntuza yawe uri gushyira ibiganiro? Ngo nagiye kwa kanaka, ngo runaka, ngo niwe wankiriyemo ibiganiro. Ibyo bibaho. Ndamuganda takamba, ndamugani Dusabe ibi bintu. Ukwezi kwa kabiri kwarageze, igihe cyo guhembwa kigeze, aje kundeba nyuma y'iminsi 3 ngo mumanure amafaranga. Twinjiye muri konte dusanga amafaranga hari 2,000. Mitamugani rero ngiye sindi umuhanga mu bintu by'ikoranabuhanga, ngwino mujyane nkwereka umuntu wafunguye iki, wafunguye iyo Cano naguhuje nawe, turebe nibyanga tujye hehe muri banki tubaze niba amafaranga ataratinze. Dusanga amafaranga barayohereje, historique account amafaranga yagiyeho byose ndabifata. Dusanga harimo n'indi telefone bongeye ikontorora yari inavuyemo. Urumva ngiyewe akazi nari mukoreraga kari ako kumushyiraho ibiganiro, rimwe na rimwe nkamuha ibiganiro, nkanicara nkamukora kuri Cano ye ku buntu, nkanamusapotinga. Amafaranga yarageze mu 450. Amafaranga aragenda. Ndavuga rero uyu mwana arabona yuko amafaranga ari njye wayariye cyangwa agize ati. Ndavuga rero ibintu byose historique n'ibiki birahari, byifashishe ugenda utanga ikirego. Hari ababifitiye ububasha bazakurikirana bamenye aho amafaranga yagiye. Ibyo birakorwa. Nyuma yo gukorwa ibintu bibaho mu ibanga. Hashize iminsi baza kubyivugira kuri Cano, ntangazwa no kubibona babisohoye kuri Cano bwa mbere, ntarigeze nanjye mbivuga, nzi ko biri mu ibanga. Nyuma yaho ba bantu bagendaga bakorana nawe arakomeza, ngiye bibamo hazamo amatiku ya kaniki, ngiye mbivamo, nirinda no gukomeza kugendana nabo cyane, nigira gukorana na Nzovu. Hashize
iminsi nkajya mbona arimo araprodingirwa n'abantu urumva ndavuga noke ndamuhamagara ndamwaya dusa ko telefone yawe wowe yayihaye uyu munsi atari wihejo wowe waguhostinze uyu munsi uri kukubaza atari we bimeze bite arambwira ngo ibyari marabizi ndamwihorera uyu munsi amakuru aravuga ko cano yibwe bamaze gutwara cano urumva hashize nk'iminsi nk'itanu barimo baragenda bamushuka ngo ninjye ariko njye ntabwo bamfite bw'ibyo bintu kuko ibintu ni ibikorerwa research n'abantu b'abahanga babyigiye bakareba ahantu cano yagiye n'abayitwaye kuba cano igihari icyahari ariko ntiyanditse mu mazina ye ni bamukuyemo ni ukuvuga ngo ejo yari uploadinze nkuriramo ntuza password nze mbumvishe wenda mbahe proof z'ibyo mvuga munyumvire nk'aba bantu bagiye gutanga ikaze ubwo urumva umuntu umuhostinze barukanye na mukeba wadusabira Liliane aba nibo bagore bafatanyije umugabo mwumva ayo majwi wabona abantu bafite telefone ye kandi barabasha kwinjira muri akawunti muri YouTube studio aho ibintu bikorerwa wenda nakuri abatubona mu biganiro kugira ngo nyine tugire vibe volume nayimariyemo uwo mwamwumvise uwo ni umwe wa mwaprodinze ejo bundi nyuma y'uyu uwo n'undi nizere ko mumeze neza kandi nizere ko mwakoze subscribe abantu bakurikira aka gacano kacu ariko nibo bakise agacano kacu kandi koko bamugana agacano kacu nakanyu nakabo nukuvuga ngo hageze hose aragenda ahereza telefone akira abantu bakurikiye ahereza abantu batandukanye kandi umuntu ayihereje wese afite uburenganzira bwo kwinjira hehe muri akawunti ukaba sirabyemera ibyo mwabyumvise urumva ibyo ni ibiganiro biheruka nukuvuga ngo maze iminsi 5 mbona ya prodinga ntaza abantu bamwaprodingira nyuma y'iyo minsi 5 cano ya ubu bayimukuye mu maboko nta burenganzira afite bwo kwinjira muri cano ye kubihari irahari ariko no kuvuga ngo ntaga yemereye kuyijyamo nabajije umuntu w'umuhanga mu bya YouTube aravuga ngo ikintu kiba gihari ni ukuvuga ngo iyo umuntu yagutwaye cano mbere yuko ahindura ibi byose Google account muhiki imuha iminsi sinzi niba ari iminsi 7 niba ari ingahe icyo gihe biri kiri kureba ko hari aba complaininga ku mpande zombi kuko urumva owner bamukuyeho nta bushobozi afite bamukuyeho nyuma y'iminsi ngahe ubwo nawe bazabayikuyeho munyumvire ibintu duhura nabyo ibyo byose hejuru y'ibyo abantu baba barakoreye abantu y'inama tuba twaramuhaye akanga kumva barayitwaye ahubwo ninjye yagiye atangiye kugenda ashyira mu majwi sibyo ko ngiye nta n'ikibazo mfite nta n'ubwoba kuko ibi ni ibintu dufitiye ibimenyetso hari akawunti zamwibye amafaranga hari akawunti yariye abo bantu ngiye nkeka ko ari abatwaye ayo mafaranga ari nabo batwaye iyo cana hari na telefone bari barashyizemo twakujemo mu minsi ishize ibyo byose murumva yuko naramubwiye ndatakamba nta muntu ugukunze gerageza umenye ko hanze aha guhereza gufata ikintu cyawe kirimo akawunti yawe ukagihereza umuntu ari bwinjire muri akawunti yawe yemewe kuba yakaka pamisho kuko uyu ufite YouTube we ku giti cyawe kuramo ayo majwi we ku giti cyawe nyiri telefone wemerewe guhabwa uruhushya rwo guhindura no gucenjinga bimwe muri YouTube yawe
ni uvuga ngo niba umuntu aje agafata telefone yanjye yemerewe kuba yahindura agacenginga ibiri muri Vanessa Inspire. Hari nabo nagiye numva bashaka kugenda babafana be n'iki bandika muri comment banshyira mu majwi. Nkawe uriyize ejo bundi we naragusubije, sinzi wowe ukoresha email yitwa ngo ni Cyuzuzo. Utangira kugenda ukira mu majwi ngo ni ngiye ngo amaranaga igihe telefone ngo y'uyu mukobwa. Ntago amafaranga y'uyu mukobwa ibyo namufashije byose nari nkeneye amafaranga y'ibyo 450. Nta nubwo nari nkeneye yicano kuko ntago ari we wenyine nagira inama yo gufungura cano. Ba Noheli barahari, barabizi, bazi uko nteye. Ba Pateri barahari, bazi amafaranga yagiye anyuraho nyabahereza batazi naho yaturutse. Urumva umuntu nk'uyu nguyu nagiye ngafasha ngakorera ubuvugizi ari mu bibazo bikomeye akabona ubufasha burenze atigeze abona mu buzima bwe, akajya kuvuga ngo ni ngiye wagiye kumuhemukira. Azi uko nirirwaga mwiruka inyuma ya cano ye nyizamura. Amafaranga ya mbere arahembwa arayafashe ndayamumanuriye, aya kabiri barayatwaye. Ndamubwiye nti genda utange icyo kirego nanyu nkiremo bazankorera iryo perereza ko nafashe telefone yawe. None ndamubwiye nyuma yaho reka telefone yawe kugenda uyihereza abantu ugira uti ibyo byose yanze kubyumva. Birangiye cano bayitwaye. Nguko uko inkuru imeze. Iyi nkuru sinzi uko nayivuga. Uwisha ntaririrwa. Gusa naramubwiye ibisigaye bazagende babikorere. Hari abashinzwe kubireba bazakurikira barebe ABCD mbereke ibyanjye ibimenyetso ibiki, barebe nibasanga hari ahantu mpurira niyo cano mu bayitwaye cyangwa mu bayikuyeho, ibyo bintu ngiye nzabihanirwe. Urumva ntago twabanye n'abantu twizewe n'abantu twatunze amafaranga, twahawe amafaranga y'abandi menshi, aho umuntu aguhereza amafaranga yuzuye igikapu cyangwa ishashi y'amadolari akagutuma ukagenda ukamara iminsi 2 ukayamuzanira. Umuntu nk'uyu nguyu hejuru y'ibintu bitari, hari ibintu umuntu areba akaburuka bivuga. Cyakora aba bantu tubana mu izi mbuga, aba bantu twita inshuti, aba bantu twirirwa tugendamo ntago ari beza. Ngiye namaze kubonamo isomo rikomeye. Umuntu mugira inama ngira gute? Umuntu aririrwa kwigiraho indyarya, kwigiraho inshuti, akwereka agusekera aguha 500 agira atakugurira iyo fanta nawe wayigurira, afite icyo agutagetiriyeho akagukuraho amafaranga angana gutyo, akagukuraho uburenganzira bwa cano yawe. Yarangiza agahindukira akakubwira ngo genda ujye kurega wa wundi uyu n'uyu niwe watwaye ikintu cyawe. Ayo makuru numvise yacicikanye ku nganji, ngewe ni na hano mbivugiye nta n'ahandi hantu muzajya kubimbariza cyangwa kugira gute. Nta muntu nkeneye uza kumbwira ngo ngwino usobanure muri bano ba YouTuber, ntawe ni ngomba kwisobanuraho. Gusa ngewe iki kintu kirambabaje, mbuze uko mbigenza. Ariko we ku giti cye arabizi ibyo namufashije, arabizi ibyo yagezeho kubera Vanessa Inspire. Ibyo byose arabizi. Gusa nyine nicyo gihembo cy'abantu. Ariko mwifurije amahirwe masaku kuri YouTube ye. YouTube ye nta kintu ngiye mu by'ukuri yamarira kuko mfite iyanjye, kandi yanjye nzi uko nyicunga nuko nyikontorora. Nta muntu n'umwe ushobora gufata ikintu cyanjye, telefone yanjye. Ikintu niba ari icyawe ni icyawe. Niba ufite umuntu ugukorera nuwo nguwo menya ngo mukorane. Ejo wigenda ngo uzane uyu, wumvise abamaze iminsi bahostinga, buri wese aragenda akinjira. Ubwo si cyo kintu uzamenya cyaragiye ryari. Bakunzi ba Vanessa Inspire, amakuru nayo mbafitiye nayo, reka mpagarikira aha. Ibindi nyine ubwo reka turebe uko bizagenda.